Well, muhaye ikaze wowe wahisemo kubana natwe kuri RTV. Ni RBA Iwacu, aho tubasura mu midugudu ndetse no muri karitsiye mutuyemo zigiye zitandukanye. Uyu munsi turi kuri Vision City, imwe mu makaritsiye meza cyane, ameze neza cyane, ushobora kuba wabamo mu buryo bumwe cyangwa se ubundi muri rusange. Uyu munsi rero turi hano muri gahunda nyine ya RBA Iwacu. Well, nagiye mbikubwira ko turaza gutemberana muri uyu mudugudu wa Vision City. Ni umudugudu mwiza cyane mu by'ukuri, ubona ko ufite umutekano, ufite isuku ndetse n'ibindi byose byatuma uyu mudugudu uba mwiza cyangwa se ugira ubuzima bwiza mu gihe waba uhatuye. Wow, ni byiza cyane. Hatuye abayobozi benshi cyane bagiye batandukanye mu ngeri zose. Hanyuma uyu ni umudugudu urimo ibikorwa remezo byose wakenera, yaba ari amashuri, yaba ari amavuriro ndetse n'ibindi byinshi cyane bitandukanye. Uyu munsi rero turi hano kuri iki kigo cy'ishuri abana bahiga, cyitwa ikigo Kigali International School cyangwa se KICS. Ni ikigo cy'ishuri kiri hano muri uyu mudugudu wa Vision City. Abana bahiga n'ubundi abenshi usanga batuye hano muri uyu mudugudu, usibye ko atari bo gusa kuko hari n'abandi baturuka mu zindi nce biga hano kuri KICS. So rero ni kimwe nacyo mu bigo bikomeye cyane cyangwa se byiza cyane muri rusange, ariko noneho bifite n'ubundi isuku n'umutekano byinshi. Nabikubwiye ko hano haraza kuba hari isuku n'umutekano. Icyo musaba ni kimwe rero, ntuze kujya kure, ubundi ukomeze ubane natwe neza cyane. Reka dukomeze tubereke. Yes, reka ngushimire cyane wowe ukomeje gukurikira RTV ndetse n'ibiganiro byacu muri rusange. Uyu munsi turacyari muri gahunda ya RTV Iwacu cyangwa se RBA Iwacu. So tugeze muri karitsiye, nabikubwiye ko ndakomeza kugutembereza iyi mihanda cyangwa se izi karitsiye za Vision City muri rusange. Turakomeza gutemberana muri iyi mihanda yaho, turebe byinshi cyane bigiye bitandukanye. Tugeze rero ahitwa muri Tomel, ni karitsiye nayo iri hano cyangwa se ni amakaritsiye, cyane ko uyu mudugudu wubatse mu buryo buri digital, mu buryo rwose ubona ko bugezweho cyane muri rusange, ariko ari ibintu n'ubundi dukunda kubona mu bihugu byo hanze, i Burayi ndetse n'ahandi hatandukanye muri rusange. Yes, ndaguhaye ikaze cyangwa se nkomeje kuguha ikaze cyane, dukomeze dutemberane cyangwa se dukomeze dukatane iyi mihanda yo muri uyu mudugudu wa Vision City. Ndakwereka ahantu henshi cyane hatandukanye, amazu menshi cyane atandukanye ndetse n'imidugudu myinshi cyane itandukanye. Icyo musaba ni kimwe rero, ni ukudakuraho kuri televiziyo yawe, nanjye kuba kuri radiyo, ariko kuri televiziyo yawe, ubundi ugakomeza kureba byinshi cyane bigiye bitandukanye. Muhaye ikaze. Yes, hanyuma hano tugeze murabibona ko bahita muri Palma South, imwe muri karitsiye nziza cyane cyangwa se imwe muri karitsiye nazo ziri hano muri uyu mudugudu wa Vision City. Murabibona ko ni karitsiye nziza cyane, ni karitsiye mu by'ukuri imeze neza cyane muri rusange. So turakomeza kugenda dutemberana muri uyu mudugudu wa Vision City. Ndakomeza kwereka byinshi cyane bitandukanye, ndakomeza kwereka uduce tumwe na tumwe tugiye dutandukanye neza cyane. Tuvuge muri Beninati, ubu tugeze ahitwa muri Palmer 650. izina mu by'ukuri rifite vision cyangwa se rifite ahazaza heza muri rusange. Yes, bayita Vision City. Dukomeje kuyitembera muri rusange cyangwa se dukomeje kuyigendamo, tureba agace keza cyane kagize karitsiye cyangwa se keza cyane kagize. Ni Vision City dukomeje gutemberanamo. Ndagira ngo sabe cameraman tuzane gatoya atwereke Vision City, of course twahetse gato cyane kugira ngo tugende neza cyane. Vision City kabisa kabisa, muri Vision City cyangwa se nyine muri ya karitsiye nababwiraga, harimo ibintu byinshi cyane bitandukanye. Harimo amazu, harimo amasupermarket, harimo amashuri, harimo n'amavuriro nayo arimo mu by'ukuri, amakilinike twagiye tuyatambuka cyangwa se twagiye tuyacaho atandukanye, nayo rero akaba arimo hano mu by'ukuri muri rusange. Tukaba rero tugeze kuri no ku rusengero, kuko of course nimba abantu batuyemo hano bivuza, bakanywa, bakarya, bagomba no gusenga, bakaniga. So uyu munsi none rero tugeze hano kuri rwa rusengero cyangwa se mu rusengero tugezeho basanzwe basengeramo. Reka ku buhanga bw'ibyuma cyangwa se kuri kamera badufashe dutemberane. Bitandukanye neza cyane. So ngira ngo rero muri kubabona cyane ko kabisa niho tugeze, ni kuri rusengero muri rusange. Nakubwiye ko ni karitsiye irimo ibintu byinshi kandi byiza cyane bigiye bitandukanye. Nabikubwiye ko abantu batuye, usibye kuba basenga, bakaniga, bakaba mu by'ukuri bagira gute, bakaba banasenga. So turahageze rero kabisa, ngira ngo ni naho urugendo rwacu uyu munsi wa none rurangiriye. Iyi ngiyi ni imwe muri za karitsiye cyangwa se imwe muri karitsiye nziza cyane naguhitamo muri rusange ku muntu utarahagera. Ni heza cyane, ni ahantu mu by'ukuri ubona ko hameze neza cyane muri rusange, hateye neza, wabasha mu by'ukuri kuba waza gutura nimba uri Umunyarwanda, cyane cyane ndi kuvuga aba diaspora baba hanze y'u Rwanda mu by'ukuri bakeneye gutura ahantu heza cyangwa se bakeneye kuba mu by'ukuri ahantu heza cyane, nabarangira mu by'ukuri kuba baza kuba babamo hano muri rusange. Yes, ni byiza cyane cyangwa se ndagushimiye cyane wowe twakomeje kubana mu kiganiro cyacu. Twatemberanye cyane hatandukanye, twageze ku mashuri, twageze ku mavuriro. Wenda rero ibyo ntabwo twize tuyafotora cyangwa se ntabwo tugeze dufatira video tuyarimo, ariko naho twageze. Ngira ngo naberetse n'uduce dutandukanye cyangwa se n'amakaritsiye agiye atandukanye mu by'ukuri muri rusange, muri rusange neza cyane twagiye tuyageramo hose. Rero mu by'ukuri twagiye tubona ibintu byiza cyane muri rusange. Yes, ngira ngo rero twasaba wenda kuri kamera gatoya, bakaba mu by'ukuri batwereka neza cyane kugira ngo n'abantu batuye hano hafi cyangwa se n'abantu batuye hano neza cyane babe mu by'ukuri babasha kuza. Kugeza rero ni mu wundi muhanda mwiza cyane cyangwa se n'umwe mu mihanda mu by'ukuri n'ubundi igize uyu mudugudu cyangwa se akagari ka Vision City. Ni mu kagari ka Kagugu, ukaba umurenge wa Kinyinya neza cyane muri rusange. Ni mu mirenge myiza cyane igize igihugu cy'u Rwanda, ariko kakaba akagari keza cyane gatuwe n'abaturage benshi muri rusange. Yes, ngira ngo twakomeza tuza gato gato, tukaza kuba twagenda tubereka neza cyane ahantu ya Simba twababwiraga ushobora kuba wagenda ucaho iherereye muri rusange. Hanyuma. Tukaza mu by'ukuri kuba twagendana, tukareba byinshi cyane bigiye bitandukanye muri rusange. Yes, hanyuma ni byinshi cyane tugomba kuba tugaragara muri rusange. Hari abantu benshi cyane bakomeje kubaza bati: "Ese iyi Silver bite byayo? Uyu mudugudu umeze gute? Bimeze bite?" Bimeze bite muri rusange? Ariko noneho tukaba turi kugenda tubereka byinshi cyane. Twamaze kuba dusohoka muri ya rusange neza cyane, twamaze kuba tuvamo, hanyuma tuza kuba mu by'ukuri tujya mu muhanda mukuru waho. Ni ahantu ushaka wenda kukurangisha kuba wakwinjiramo, mu by'ukuri ushobora kugera cyangwa se guca nko ku Isimba, kuko mu by'ukuri wagenda ugera gute, ukaba wagera mu by'ukuri urangisha neza cyane muri rusange, ubundi ukamenya byinshi cyane bigiye bitandukanye by'aha hantu cyangwa se byo muri kano gace neza cyane muri rusange. Yes, ngira ngo tugiye kwerekeza rero kuri wa muhanda cyangwa se kuri ya nzu nakubwiraga, nababwiraga nini cyane ya Vision City, nako ya Simba muri rusange, ishobora kuguha cyangwa se ushobora kugira mu by'ukuri ukaba wareba uburyo ki ushobora kuba wakwerekeza muri iyi Vision City. Yes, ni byinshi cyane mu by'ukuri tugiye kugenda tubereka imihanda itandukanye. Aha ngaha turi twamaze kuba twambuye neza cyangwa se twamaze kuba dusohokamo neza cyane, ahubwo twaba tugeze cyangwa se twaba duhagaze mu muhanda munini munini cyane werekeza n'ubundi muri ya karitsiye muri rusange. Yes, ngira ngo twasaba kuba kuri kamera cyangwa se ku buhanga nyine bwa kamera, bakaba mu by'ukuri badufasha gato cyane, bakaba baza bagenda batwereka cyangwa se tukaba twaza tugenda turebana byinshi cyane bitandukanye muri iyi Simba muri rusange neza cyane. Hanyuma ikaba yazakura passport mu gihe cyose waba uvuye mu gihugu rumwe cyangwa se waba uvuye hanze n'indi muri diaspora cyangwa se ikindi gihugu, ukaba waza kuba utura hano mu gihugu neza cyane muri rusange. Yes, dusoje kabisa ikiganiro cyacu muri rusange. Byinshi cyane muri rusange.